manze ntuze rero tumenyereye abantu biba amazi ko rimwe na rimwe abanyamakuru abacuruzi abarimu rimwe na rimwe ariko umuyobozi wa Wasac we yibye amazi bati byagendaga bite rero ngo yacurikaga konteri agacurika konteri ku buryo imibare igenda isubira inyuma aho kujya imbere. Ibyo nibyo numviye mu rukiko. Icya kabiri twasetse Kennedy tuvuga ngo umunyamakuru ngo umuyobozi wa televiziyo y'u Rwanda ngo yibye amazi kumbe hari n'abakozi ba Wasac bayiba. Come on. N'amafaranga bamuciye ibyo byose ibyo tugomba kubona umucyo kuri ibyo bintu. Abanyamategeko mu byumve neza igihe urubanza rwabaga rwa Prof Omar Munyaneza na mugenzi we ni nabwo hasotse ibaruwa imusubiza mu kazi ivuga ngo bakunzi ba KOP twongeye kubasuza tubifuriza ishya n'ihirwe aho muri hose aho bimeze neza bikomerezaho aho bitameze neza turabihanganisha. Uyu munsi rero ikiganiro cy'uyu munsi tugikoze mu kagoroba kubera gahunda nyinshi uko byagenze tuvuye mu rukiko Nyamirambo urukiko rw'ibanze ahaburanishwaga abakozi ba Wasac bakuriwe n'umuyobozi wabo Prof Munyaneza Omar. Twabashije gukurikirana uko ubushinjacyaha bwashinjaga uko yireguye uko abamwunganira bisobanuye ariko ni dosiye ni ibintu ni byinshi cyane twafashe twanditse impapuro ziruzura. Nifuzaga ko muri kino kiganiro tubanza kureba igice cya mbere cya kino kiganiro turabashyira mu rukiko ariko ntago tujya muri detaye nyinshi kubera ko cyaba kirekire kigafata umwanya. Ubu tugiye kureba igice nise ngo mu rukiko byari bimeze bite n'uduki dushya ni ibiki bigezweho kuri no saha. Nibaza ko ibyo ari biduhagije. Hanyuma biga imodoka murebe mwarimu Clement 0788483722 ni muri kora rimwe kandi none yashyizeho n'urubuga ubasha kujyaho ukabona ugategura ikizamini neza. Buri kizamini baguca 200 cyangwa se wamaraho umunsi bakaguca 1000 wamaraho icyumweru bakaguca 4000 wamaraho ukwezi bakaguca 8,000 ariko kubera ko nta muntu urigira kwa Clement urambwira ko yakoreye provisoire ishure 2 kandi nta nuwize iminsi irenze 6. So nuvuga ngo rero nta mpamvu ukabeje wamaraho icyumweru cy'ibyo 4,000. Hanyuma bushize nababwiye inzu igurishwa ku Muyumbu ya $45,000 inzu nziza narayisuye aka video baragatunganya kashobora kubageraho ariko no kuba mbibabwiye ubwabyo birahagije. Ejo rero nababwiye dukora agace gatoya agace ka mbere kubyo nagiye nkura mu bantu kubijyanye na Wasac. Nari naboneyeho n'umwanya wo kugenda nihanganisha abantu nagiye nemerera kubasura bikanga. Umuntu wo mu murenge wa Musha akarere ka Gisagara ufite umwana ufite ubumuga umaze imyaka 12 afite ubumuga namwohereje umunyamakuru ariko baraburana ndizera ko bizakosoka. Umuntu niyegiskijeho wo mu Gakenke ufite ikibazo kijyanye na pension n'urugo afite n'ubumuga amaze igihe asaba ko namusura ariko hari umuvandimwe wamaze kwemera ko azanjyanayo na moto ariko bikunze hari n'igihe tuzareba essentiel kujya muri moto twongekanye tujyana imodoka. Hari undi umpamagaye mu kanya uri mu Busanza nawe ntago namwibukaga yigeze kumamagara ndi mu ntara avuga saraye avuga ibibazo yagiranye n'umugabo bijyanye n'imitungo nawe rero mu kanya arongera arampamagara kuri telefone y'umwana ambwira ko gahunda ngubu ikibazo cye kitarakemuka ubwo nawe nitubona kanya tuzajya kumureba n'abandi. So rero bakunzi ba KOP rwose turabakunda igihe cyose dukora kubera mwebwe nta n'ikindi ibintu byose mugomba kubimenya. Ibiganiro iyi dosiye rero ivugwamo abayobozi muri Wasac. Ndifuza ko abantu biza amategeko tubanamo havugwamo ibijyanye no gushyira abakozi mu myanya ibijyanye no gushyira mu kiruhuko cy'izabukuru ibijyanye no gukoresha ibizamini ariko nkuko mu kiganiro giheruka umutwe nagihaye nabavugaga ko bigoye kumvikana ko
umuntu wo ku rwego rwa profesa, umuntu wo ku rwego rwa CEO, umuntu w'umusilamu, kuba yavugwa nk'uko itangazo ribata muri yombi ryavugaga ko bakurikiranyweho itonesha, gusabishimisha mubiri n'ibya ruswa. Ngewe ku giti cyanjye nanjye ni uburenganzira bwanjye kugira uko ntekereza. Umuntu ageze ku rwego rwa profesa wari umuntu w'icyitegererezo kugira ngo agaragare mu tuntu nk'utwo, umuntu wabaye umudepite, umuntu wabaye akaba muri park akagirirwa icyizere akaba CEO, ibyo ubwabyo kwitwa profesa ntago biba bigoye kugira ngo ujye mu bintu bya ruswa nishimisha mubiri. Hanyuma umushahara ahembwa nawo burya umuntu uhembwa hejuru ya miliyoni 2 biba bigaragara ko muri logique ankora afite niyo titre ya profesa yakaba yafata mu mushahara we ibyashimisha mubiri akarishaka ukundi. Nkunda kubivuga nubwo birakorwa bikavugwa gakeya, ariko ndabizi neza ko ibyishimo bishobora kugurwa, ikitagurwa n'umunezero. Hanyuma nkagaruka kuba ari umuyisilamu w'intangarugero, nkumva nanone n'ibijyanye na ruswa nabyo atapfa kugira. Niko byaje kugenda rero, niko byaje kugenda kuri uyu wa 27 ku wa gatatu mu rukiko rw'ibanze rwa Nyamirambo, mu masaa 3 n'igice nibwo haratangiye urubanza rw'aba bayobozi wa Wasac. Munyaneza Omar yarahagaze imbere yunganiwe na Maître Bizimana, irindi sindigibuka n'abandi nka babiri. Habaye rero sare yasaga n'iyuzuye uko ubushobozi bwa sare bwo kwakira abantu bwari exhausted. So yari yuzuye, nta ntebe yari ubusa, byageze naho bamwe baza bakinjira bagasubira inyuma. Hanyuma rero ubushinjacyaha burasobanura, nawe arisobanura, mujyana n'umwunganizi mu mategeko arisobanura. Ariko kubera umwanya mukeya uyu munsi ntago ndajya mu mizi y'ibyabereye mu rukiko, ahubwo ndagerageza guca ku mayange. Wenda dimwe ndavuga ibyo ubushinjacyaha bumurega. Pizo ngwe karibu. Ariko nanjye nabandi kumva. Urabona yanye nambariza abantu gake gake ariko ubushinjacyaha rero bwaregeye urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge busaba ko Munyaneza Omar afungwa iminsi 30 by'agateganyo mbere y'urubanza mu mizi, kuko bamukekaho cyambere gukora icyaha cyo gufata icyemezo gishingiye kwitonesha, ubucuti, urwango, ikimenyane cyangwa icyene wabo. Icyo ni icyaha kimwe, n'icyaha cyo gukoresha ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze bwite. Hanyuma bituma nyine ubushinjacyaha bumusabira gufungwa 30 by'agateganyo. Impamvu nari niheje gatoya, urumva uyu munsi wahageze ukurikirana uko bimeze, ufite uburyo wabiteguye neza kugira ngo bituganirize, ariko mbere yuko ukomeze none ukabidusobanura mu buryo burambaye, cya kindi kishimisha mubiri. Voilà, nibyo usanze maze kubisobanura. Ikishimisha mubiri ngewe ku bwanjye mu myemerere yanjye, navugaga ngo umuntu wa titre ya profesa w'imbonera, abantu bandebereho, umuntu wageze ku rwego rwa CEO ahembwa hejuru ya miliyoni icyo nzi cyo zirenga 3, kuko yavuye mu budepite, mu depite zararengaga. Icyo ni icyambere, kuba ari profesa imbonera, kuba ahembwa menshi, hanyuma kuba ari umusilamu w'intangarugero. Ibyo byambwiraga ngo mu kiganiro cy'ubushize nakubwiye ngo ntago byumvikana ukuntu umuntu ufite ibyo wujuje ibyo bitatu yagaragara mwishimisha mubiri cyangwa ruswa. Yego. Nari negereje rero ko ibyo mborera mu rukiko bimvuguruza, ubwo nari kugita nifureba inzozi, abantu bakavuga ati nyamara washyizemo amarangamutima cyangwa iki. Ariko hari ibintu biranga ko nkunda kwigisha abagabo, kandi nawe nibaza ko bamwe mu bakurikira ibiganiro byanjye nawe yaba arimo. Niyo waba uhembwa 80 wabika 5, ariko ukazajya kugura iryo shimisha mubiri kugira ngo urifate mu bushinzwe. Yego. Uwa 80, uwijana yabika 10, uwa 200 yabika 30. None urahembwa miliyoni, wemere kubika 600,000 ku kwezi, ku buryo nyuma y'amezi 3 ufata ka vacances hanze y'igihugu ukajyana ubushaka, ariko gufata mu bo bagushinze kuri titre ya profesa nk'imbonera, ugafata mu bo bagushinze ugatangira kubakuramo ibindi binyuranyije n'ibyo bagushingiye, ibyo nari numvaga bidashoboka. Okay, ngayinjira mu noneho rero urumva rero mu byo yashinjwe ishimisha mubiri nta ririmo, ruswa nta yirimo, ariko hagaragaye abanyamategeko mu byumve neza muri ibi 2 haje kugaragara ko hari ikindi gishyashya
kijya gusa na ruswa kijyanye n'amatsinda akusanya amafaranga. Yego. Ariko cyavuzwe ngo nkuko nanjye nabyumvanye umwavoka we Maître Bizimana avuga ati iki ngiki ntacyo twigeze tumenya mwibazwa rye kugeza uyu munsi. Noneho parike umushinjacyaha avuga ngo biri muri icyo bita ngo babyitse mu itima niba ari ibazwa rivuguruye muri systeme, reka nze ndebe uko nakanditse ngo donc hari uburyo byavuguruwe bongeramo icyo umuntu akibaza. Nibyo nkunda kubaza abanyamategeko bari hano ko nababwiye ko ngiye iyo ngeze mu mategeko mbameze nk'ikisi ntababeshye. Ni nkuko wafata ari byinshi nangiza, ni nkuko wafata inzovu, urayizi? Ndayizi. Ni nkuko wafata inzovu ukayijyana mu iduka ricuruza amadongo ukibwira ko hari yuraramo ariko bagomba kubivuga. Reka nze ndebe muri note nafashe yavugaga iki cyaha cya nyuma redone kuki tangabuhamya umwanzuro uvuguruye niyo terime parike yakoresheje. Abashinjacyaha bari abadamu 2 n'umugabo. So bamaze rero donc umwavoka wamaze kuvuga ati iki cya gatatu ntacyo nibwo bwa mbere tucyumvise. Abashinjacyaha bavuze ngo umushinjacyaha yavuze ngo kiri mu mwanzuro uvuguruye. Bivuze ngo ubwo abanyamategeko nibo babizi umwanzuro uvuguruye ugera muri system ryari uvugwa mu kibazo abimenya ryari. Abunganizi baravuga ati ntabyo tuzi. Bivuze ngo cyo nubwo yaje mu rukiko ntabwo ari yiteguye kukisobanuraho. Kandi ngewe ubwo iyo nibaza mbwira abanyamategeko badukurikiye ko ari cyo kiremereye kuko ari cyo kije nyuma. Yego. Donc mu ntangiriro baravuga icyemezo gishingiye kwitonesha ubucuti, urwango, ikimenyane cyangwa ikene wabo. N'ikindi cyaha cya kabiri cyo gukoresha ububasha ahabwa ari itegeko mu nyungu ze bwite. Ibyo nibyo byabanje, nibyo bimaze iminsi, nibyo yisobanuyeho, nibyo byageze mu rukiko mbere. Ariko nyuma ubushinjacyaha buvuga ko ari icya gatatu cyo kuba haba hari udutsiko dukusanya amafaranga bikitwa nka ruswa niba amugeraho kumwe nabivugaga. Yego. Kuba bitari mu byo burana ntibivuze ko bitaba bibaho. Kuko ngewe mu magambo mu byo bambwiye mu byo nakuye hanze ntabwo ari abamotari n'aba muri Wasac bakora mu bu bavuyemo cyangwa n'abakurikirana ibya hafi bateganya kuzayijyamo. Bambwiraga ko hari wa wundi nise inspecteur ya uwasimbuye Munyashongore Viateur, bivuga ko ariwe ufite amashami abantu bamukorera mu mashami ariyo ya kesi nakubwiye ya Kamonyi. And fortunately nubwo nabikuye aho handi nasanze uwo musaza Munyashongore Viateur nawe umwe nakubwiye ko yabaye forcé kujya muri pension kubera ko bamuvanye muri aisance sociale mu muryango. yarafite urugo Kigali cyangwa ahandi hafi ya Kigali ahamaze igihe, noneho bamwohereza Gisagara kuba muri ghetto. Byumva ku myaka nanjye ubwanjye naguhaye urugero ko wanyohereza Bugarama icyo yamemba cyose sinajyayo size urugo Kigali. Uyu Munyashongo rero yagezeyo hamunaniye asaba kujya muri pension. So muri dossier nkuko ndaza kubigeraho rero nawe aramubazwa ko yashyizwe mu kiruhuko cy'izabukuru ku ngufu. Ariko n'ubundi ngufu zirimo kuko heza Gisagara ufite urugo Kigali ingufu zirimo kuko nk'umuntu nka etre social mu mategeko biremewe, ariko ugomba kubanza ugatekereza ngo uyu muntu ngiye kohereza hariya ni nko gufata umuntu wenda ufite ubumuga bw'ingingo none ukamwohereza gukora nko muri Bisate. Yego. Bisate urahazi? Oya. Kiri hirya aha nazajya zamuka imisozi cyangwa ukamuha kujya Monkabuye urayibona cya gisozi gifite isunzu kiri hejuru ya Gakenke. Umuntu ufite ubumuga, umuntu ugendera mu mbago ukamwoherezayo akazi kandi hano kuri kaburimbo mu Gakenke hari akandi. So donc agomba kuba arimo akandi nuko abantu kabaho katabamo kubyira. Hanyuma rero ubwo umunyamategeko Maître Bizimana avuga kuri icyo cyaha cya gatatu yaramaze gusobanura byinshi, ndaza kugenda bigarukaho.
hanyuma avuga ati icyo ngicyo tucyumviye aha ngaha. Noneho aranavuga ati rero ubushinjacyaha buvuga bushingira ku byavuzwe ariko nta gihamya. Bavuga ngo iyo uvuze ngo icyemezo cyafashwe hashingiwe ku rwango, ni ibihe bimenyetso bivuga ko Karegeya na Pizzo bangana? Ese birarwaniye mu kabari? Ese barebanye ikijisho? Ese baramburanye? Ati ni iki wagenderaho uvuga ubushuti? Ese barasangira, babyarana mu batisimu? Ati se ni iki cyerekana itonesha? Bimwe nakubwiraga ngo itonesha no kuba kuzamura abantu mu ntera giturumbuka, kumanura abantu kuzamura mu ntera, kongeza imishahara. Donc ibyo ngibyo byakwitwa itonesha. Ubwo reka nkomeze rero, ibyo ni byaha bibiri ariko hajemo icya gatatu tugeze muri aho tugeze sindi bukurogoye noneho. Manuka neza nk'umuntu twinjize mu rubanza. Mfite data nyinshi tuzakora na part 3 kuko ni part 2. Ibyo ni ibyaha bibiri, hazamo n'icya gatatu icyo parike yise ngo biri muri nayise ngo icyarya umwanzuro uvuguruye harimo icya gatatu kijyanye na ruswa, ariko ibyibanze ni ibi ngibi. Hanyuma ubushinjacyaha gasaba ko afungwa by'agateganyo ku mpamvu zikurikira bavugaga bemeje, harimo kuba Profesa Munyaneza Omar yarivugiye ko yahaye abantu yahavara. Icyambere guha akazi abantu bari hanze, guha akazi apana akazi birayitwa gukira inshingano. Donc yateguje hari ibizamini yakoresheje abikoresha abantu harimo abo hanze ya Wasac. Ibizamini byakozwe n'abantu 20 harimo 12 bo muri Wasac n'8 bo hanze. Icyo ni icyambere, kuba yarakoresha abo hanze aziko bitemewe. Icya kabiri kuba yarifashishije umwanya ahabwa agaha abanyeshuri 22 bavuye muri Nesi Ruhengeri na UR badakoze ibizamini. Icya gatatu nuko yirengagije ko akazi ko muri Wasac gatangwa hakoreshejwe ipiganwa, abo banyeshuri bahawe akazi automatique nta piganwa ribaye. Icya kane kuba Profesa Munyaneza yarahatiye abakozi kujya mu kiruhuko cy'izabukuru kandi baragifite imbaraga zo gukora. Icya gatanu kuba Munyaneza yarahaye akazi uwitwa Mungwakuzwe Dieudonné amugira executive assistant, ndetse na Mujyambere Uwimbabazi Rosine ku mwanya wa administrative assistant wa CEO wa Wasac, kandi ngo uwo mwanya utarateganywaga. Ibi detaye uko yisobanuye kimwe ku kindi tuzabivuga muri part 2, ariko nari maze kuvuga ngo maze kwerekana ibyo ibyibanze yashinjwaga. Mbabwiye ko hajemo igice cya gatatu, icyaha cya gatatu atarazi n'abavoka be batari bazi. Hanyuma nawe akashya kabaye kandi mu kwiregura mu bantu Profesa Munyaneza yashinjwaga ko yirukanye harimo umudamu witwa Uwimpaye Celestine wari branch manager ku Kibuye I Karongi. Uyu munsi habaye ibintu bibiri. Munyaneza Omar yavuze ati naratangaye mbonye umukozi branch manager yiba amazi. Ako niko gashya. Akandi gashya, uyu munsi urubanza rwabaga uyu Celestine yasubijwe mu kazi. Ibyo ntago byavugiwe mu rubanza. Manze ntuze rero. Tumenyereye abantu biba amazi ko rimwe na rimwe, abanyamakuru, abacuruzi, abarimu rimwe na rimwe. Ariko umuyobozi wa Wasac we yibye amazi. Uyu wa Karongi nkuko byavugiwe mu rukiko
by the way abantu bajye bambabarira ibyavugiye mu rukiko byitwa ko ubutabera butangwa mu izina rya rubanda iyo bitabaye mu muhezo ibivugirwamo natwe turabivuga nubwo badakunda kubyishimira. Uyu rero uyu wari branch manager wa Karongi wasubijwe mu kazi uyu munsi, CEO Professor Omar Munyaneza mu rukiko yavuze ati n'ubwa mbere nari numvise iryo kosa ko umuntu uyobora branch ya Wasac ariwe wafati ya mbere mu kwiba amazi. Bati byagendaga bite rero ngo yacurikaga konteri, agacurika konteri ku buryo imibare igenda isubira inyuma aho kujya imbere. Ibyo nibyo numviye mu rukiko. Icya kabiri, akaba yari afite amarogi cyangwa se appartement, donc inzu zikodeshwa katubyite gutyo. Akabwira abakozi ngo ntihazagire urenza fagitire y'ibihumbi 8. Ni mwibaze ngewe iwanjye ngeza 3, ariko ubwo urumva abandi baba mu mazu wenda ageretse cyangwa amakadasire manini bashyiramo no koza imodoka bashobora kugeza mu bihumbi 10 cyangwa 12. Noneho rogi ibyumba bingahe bihoramo abantu byo bikagira fagitire y'ibihumbi 8 kubera ko fagitire icuritse. Uko byavugiwe mu rukiko Munyaneza yavugaga ati ibi bintu byageze no muri RIB. Icyabiteye ni iki rero? Ubwo nabandi babimenye. Yewe nageze mu rukiko ubwo amakuru nayabonye. Professor Munyaneza Omar yavuze ati nta nubwo uwafashe ubwo bujura bwakozwe na branch manager wa Karongi ntabwo bwapfuye kwizana, ahubwo bararebye mu byiciro 3 by'abakiriya. Bivuga uko byari bimeze. Mu byiciro 3 by'abakiriya inyubako zicibwamo ibice 3. Iziri residentiel nizo zigira fagitire iri hagati y'igihumbi wenda n'ibihumbi 15. Iziri commercial zishobora kugira hagati y'ibihumbi 10 na 50. Iziri industriel zikagira fagitire iri hagati y'ibihumbi 50 wenda na 200. Ati rero uko byagaragaye nuko muri Karongi kuri mapu hari abakiriya bari residentiel bagira za fagitire ziva ku gihumbi zikagera mu 15. Hakaba iziri commercial bagira za fagitire zirihera ku 10 zikagera muri 20 cyangwa 30. Noneho habonekamo iyo ngiyo yishyura 8 mu gihe cy'imyaka itari munsi y'5. Ahantu hari amarogi buri kwezi bishyura amazi ibihumbi 8, bamesa amashuka, bakoropa, boza ibirahure, umukira ashobora kuza n'imodoka ye bakayoza 8. Hanyuma abantu bagira amakenga, bagiye basanga amarogi, bareba manager wayo avuga ko nyirabuja yamubwiye ko batagomba kurenza 8. Bagiye kureba ari konteri basanga iracuritse, imibare igenda isubira inyuma. Bahamagaye nyirayo basanga branch manager bana yanjye we umva ko bagira gutya. Nuko branch manager baramukwase gutyo, hanyuma bahamagara n'inzego. Ubwo sinzi niba n'amande baramuciye. Unfortunately abashinzwe communication muri Wasac ntabwo bigeze batwitinga uwo muntu ngo batubwire hakiri kare ukuntu na branch manager yakwe. Twasetse Kennedy tuvuga ngo n'umunyamakuru ngo n'umuyobozi wa televiziyo y'u Rwanda ngo yibye amazi, kumbe hari n'abakozi ba Wasac bayiba. Come on, n'amafaranga bamuciye. Ibyo byose ibyo tugomba kubona umucyo kuri ibyo bintu. Wenda igishoboka amarogi ashobora kuba atamwanditseho, birashoboka cyane. Wenda akaba aricyo cyatumye asubizwa mu kazi, kuko icyo gihe uyu munsi w'urubanza ni nabwo hasohotse ibaruwa imusubiza mu kazi ivuga ngo dushingiye ku biganiro wagiranye na Wasac imbere ya komisiyo y'umurimo, ubwo yari yarareze ku itariki ya mbere ugomba gusubira mu kazi. Iya mbere uko 9 agomba gusubira mu kazi. Yewe Wasac we, reka nyibasomere yasohotse. Ndemeza neza ko Munyaneza Omar niba yasubiye aho acumbikiwe ashobora kuba atabimenye cyetse niba afite telefone, ariko ibaruwa yasohotse mu masaha y'urubanza. Icyo cyo mu kimenye. Dore Wasac Group Kigali
tariki 27 z'ukwa munani 2025 ibaruwa nimero iziriya 03885 2025 Madame Uwimpaye Celestine inimero ngizo. Impamvu gusubizwa mu kazi hagamijwe kubahiriza ubwumvikane wagiranye na Wasac imbere y'umugenzuzi w'umurimo kwa inspecteur du travail. Voilà. Madame Celestine, dushingiye ku nyandiko y'ubwumvikane nimero 025 akarongo kaberamye 2024-2025 yo kuwa 28 z'ukwa karindwi 2025. Aho wemeranyijwe na Wasac ko usubizwa mu kazi guhera tariki ya mbere y'ukwa 9 2025. Dushingiye ku mwanzuro wavuzwe haruguru, tukwandikiye tukumenyesha ko usubijwe mu kazi nk'uko byanzuweho, ukaba guhera tariki ya mbere y'ukwa 9 2025 usubijwe mu kazi ku mwanya wari uriho ariwo acting head of branch. Ni ukuvuga ngo yari umuyobozi wa station, umuyobozi w'agateganyo wa station ya Karongi. Umuntu mpamagaye ndamuhamagara nyuma, nawe yari amaze iminsi mu bibazo, ari kumwe yari muri bya bindi byaba rugaju rigane na rikari. Ni mushuti wanjye, ariko ndaza kumuhamagara nshoje kino kiganiro kamanze ndangize ibya Wasac. Nuko bivuze ngo igihe urubanza rwabaga rwa Prof Omar Munyaneza na mugenzi we, nibwo ibaruwa yategurwaga yo gusubiza mu kazi yasinywe na uriya ngiyi ku tariki ya mbere usubijwe mu kazi ku mwanya wari uriho nka acting head of branch mu ishami rya Wasac. Ishami rya Wasac rya Nyagatare. Arajya Nyagatare, ntabwo asubira i Karongi. Acting head, dore aragenda nka acting head of Nyagatare branch. Donc umuyobozi w'agateganyo w'ishami rya Nyagatare. Turabashimiye, mugire amahoro. Dr Kabasha Asaf, umuyobozi mukuru. Bimenyeshejwe umuyobozi w'agateganyo wa Wasac ushinzwe ikwirakwiza ry'amazi, ushinzwe ubucuruzi, ushinzwe abakozi n'ushinzwe amategeko. Ngayo nguko rero. Uyu rero mu rukiko yavuzwe, uyu Uwimpaye mu rukiko yavuzwe nk'uwakoreraga Karongi. Navuye mu rukiko nzi ko yari branch manager, ariko mbonye mu nyandiko yari acting, akiba amazi we ashinzwe. Ariko ikigaragara nyine buriya yarareze, bajya basanga we yararenganye, hanyuma bibaca kwa inspecteur du travail, bemeranya ko ubwo ni bya bindi ibyo ni bisanzwe, biremewe ko aho kugira ngo ikigo kijye mu manza, urumva kuri etape yo kwa inspecteur du travail, iyo arengaho ngaho akajya mu rukiko akababuranya akabatsinda, byagomba kuzagira ibyo bamwishyura. Ubwo nicyo banze. Ibyo nabyo ni mu mikorere nabyo bibamo. So nukuvuga ngo yasubijwe mu kazi, hari abatari babizi. Ikindi gishya nuko uyu munsi haburanye Prof Munyaneza Omar n'undi mugenzi we, babandi ubwo baregwa ibijya gusa. Uvugwaho ishimisha mubiri, biravugwa ko ashobora kuba yararwaye, ariko nanone we agasaba umuhezo. Ibindi byabereye ku Karubanda. Uvugwaho ishimisha mubiri ashobora kuzaburana mu muhezo, ntabwo uyu munsi yaburanye, ngo no kuzategereza. Kandi ni nabyo ni uburyo bwo urukiko nirumwemerera akaburanira mu muhezo, bizaba binyuze mu mucyo. Ubwo ni uburyo bwo kurinda n'amakuru yabo yasabye ishimisha mubiri, kuko urumva ejo avuze ngo kanaka yagize atya, ejo wajya kubona ukabona ku mihanda dutangiye kuvuga ngo dore kanaka
tugatangira kumwita igare ry'abiga cyangwa tukamwita ngo yimutamusabye. So ibintu bijyanye na intimite n'ubundi ibintu bibera mu muhezo, icyaha gikorerwa mu muhezo kukiburanishiriza mu muhezo nabyo birashoboka. aho ngaho ndifashe. Okay, hanyuma rero ushibisha mubiri we azajya mu muhezo. Hanyuma ntago yaburanye ariko ngo asaba umuhezo. Ni amakuru tuvana impande n'impande. Hanyuma ikindi rero ibintu byo muri Wasac nakunze kubivugana mbere y'iyi nkubiri, uko Wasac yitabaga, uko yahinduraga abayobozi, harimo uyu mudamu witwa Umuhumuza Giselle, ari nk'umuyobozi wungirije, abayobozi bo hejuru bagasimburana wakagumamo. So tuti uko byamera kose hari icyo abiziho, kuko azi imiyoborere ya Sano, urugero niba barabanyemo, azi ya Aime Muzora, azi ya Alfred Byigero utaramaze amezi angahe, azi donc mu rubanza rero bakunda kumugarukaho ibyinshi, bakavuga ko nawe yaba kandi nta nubwo ari kure y'iyi dosiye, kuko ubwo bano bafatwaga nawe umwanya yari amaze kujyamo muri Minefura nka PS bahise bawumuhagarikaho. Biravugwa ko nawe yaba ntabwo ari kure y'iyi dosiye, nubwo abandi baba bafunzwe baburana bafunzwe, ariko byanze bikunze we ayirimo a distance, reka mbyite gutyo. ariko isaha n'isaha nawe ashobora kwiroturuva nk'aho bari abazwa, cyangwa se nawe bikazagera mu rwego bikazagera mu rukiko. Ni kimwe na Dominique Murekezi. Aba bombi muri amavugurura Wasac imaze kuba agaterera nzamba, ndabivuga kubera ko yahoraga yitaba PAC, hafashwe umwanzuro wo kwicamo ibice bitatu. Haba Wasac Utilities ariyo yahawe Muhumuza, haba Wasac Development ariyo yahawe Murekezi Dominique, na Wasac Group ya Munyaneza Omar. Ubwo yari reforme igitangira, nta myaka 2 imaze. So aba rero bombi nabo nuvuga ngo Dominique Murekezi yari MD, Managing Director wa Wasac Development. Giselle Muhumuza yari mbere yuko ajya muri Minefura yari Managing Director wa Wasac Utilities. Noneho Professor Munyaneza Omar akaba CEO, Chief Executive Officer ngirango. Ubwo hanyuma hanze y'ibyo Wasac ikagira n'ibibazo, ubwo nanze kujya muri detail icyaha ku kindi, ikagira ibibazo cyo kutagira board of directors, imyanzuro imwe n'imwe igafatwa na management meetings, cyangwa se abitwa ba nyiri kigo. Kira kigo nubwo ari icya leta ariko kireberwa n'inzego za leta arizo Minefra na Minecofine. So abo rero izo nzego ahanini iyo bitabaga byavuye mu nama zabereye mu kigo, byavaga aho hejuru, kuko hari aho bageze bavuga abakozi babiri, ushinzwe finance n'ushinzwe nka IT. Bivugwa ko bavigiye mu rukiko ko wa finance yaje avuye muri REG, kandi muri REG yagiyeyo REG nayo ni nka mubyara, ni impanga ya Wasac, kuko byahoze bifatanye kuva muri Electrogaze na za rekorwa seko na Ewasa. Hanyuma haza kubaho Wasac na REG. Uyu mufinancier waje avuye muri REG yatanzwe na Minefra azanwa muri Wasac. Hanyuma undi uvugwa ushinzwe digitalization nawe yaje muri ubwo buryo. Aha rero nibyo Munyaneza yisobanuraga amavuga kubijyanye no gushyira abakozi, ati kuki bivugwa kuraba ntibivugwe kuraba. Donc kubera ko uburyo bwo kubona abakozi nibyo bagendaga basobanura ko bugiye butandukanye. Yes. Hanyuma kubijyanye no muri pension ntagiye muri detail nyinshi, benshi akavuga ati umukozi arandika ibarwa ikagera kwa HR, human resource, chef du personnel, na ikagera ku ushinzwe amategeko, bakareba ibishoboka. Hanyuma bandika amabarwa
yes kwiba amazi donc ni ukuvuga ngo mu by'ingenzi avuga ngo abakozi babiri yashyize mu mwanya ni uwo n'uwitwa Mungu akuzwe Dieudonné na Mujyambere Rosine. Hanyuma kuzana abakozi bava hanze bagiye basobanura ko hari ingingo zibyemera ko bashobora kwitabaza bari hanze, kandi koko ukurikije uko wabibonaga abadogiteri abaenjeniyeri bo muri kaminuza abo mu bigo bigize gira ngo harimo muri abo hanze bitabajwe harimo uwo muri uwo mu kigo gishinzwe amazi wa RDB ngira ngo n'uwa Minecofin, so bifashishijwe. Hanyuma ibijyanye n'abana 22 abana 22 bavuye muri za kaminuza y'u Rwanda na Inesi Ruhengeri, bikavuga ko ari cooperation isanzwe ikorwa ibigo bimwe bigasaba za kaminuza ngo mutwohereza babahanga. Atanga n'ingero ko hari abaciye muri izo nzira n'ubu bageze ku rwego rw'ubuyobozi. Hanyuma bavuga imyanya 45 nayo yavuzweho yateje ikibazo, ariko muri iyo myanya 45 Prof Omar Munyaneza akavuga ati Wasac group yari ifitemo 4 kandi ntibarajya mu kazi. Hanyuma Wasac utilities yari ifitemo 5 hari amaze kujya mu kazi 3. Hanyuma none ya Wasac development yari ifitemo 36 hari amaze kujya mu kazi 23. Akavuga ati ngewe muri Wasac group nta numwe uraza, rero ndi kubaza ibyo mu bindi bigo. So ni ikibazo cyo kumenya ngo byabicomekeranye gute, ariko tumenya ko good. Akantu kanyuma detaye nzaziba mu kindi kiganiro. Akantu kanyuma mvuga nako umwavoka we yavuze, avuga ko iki kintu cyo gupromotinga gupromotinga abakirangiza kaminuza bakajya mu kazi, avuga ko ari pratique yakabaye iba n'ahandi. Hanyuma ahantu ya challengingaga ubushinjacyaha uwo mwavoka yavugaga ati se icyambere abatanga buhamya barimo human resource ushinzwe abakozi n'abandi bakozi barahari. 1 ko ribo bagomba kumufasha kubishyira mu bikorwa, kuki we bo batari kuburana. Icya kabiri, kuki bataza mu rukiko ngo babyivugire. Icya gatatu, nibo donc inama nyinshi zafatirwagamo iyo myanzuro abo batanga abanya babaga bayirimo. Akavuga ati bakabaye baza bakavuga ngo niki wabuze ngo ubikore nk'ubishinzwe cyangwa se ngo ubuze ko byaba. Icyo rero nicyo kintu abantu batangira kugenda bibazaho. Nuvuga ngo inama yanzuye iki wari uyirimo, urwego rwanyuzweho niki n'urwawe, none uri kujya gutanga ubuhamya ngo hejuru byagenze gutya, bisaba ko wakabaye uzi ukavuga ati kuki utabivuze kare. Ari nabyo bagize logicoma parra, sindi umunyamategeko ariko ndi umukozi. Ibintu bijyanye no kuvuga kujya mu zabukuru buri muntu arandika. Umwavoka akavuga ati se Munyaneza Omar yari afite ikihe gikangisho yashyira ku muntu w'imyaka 61 ngo andika usaba pension, ariko ubushinjacyaha bukavuga ko bwaba bufite amaudio ahamagara abantu ngo abempoza. Rero ibyo navuye mu rukiko bataragira. Ariko nanone licenciement abusif mu mategeko, kwirukana umuntu binyuranyije n'amategeko cyangwa kumushyira mu zabukuru binyuranyije n'amategeko, nk'uko uyu wa Karongi we rwose kabishwa asubijwe mu kazi, we yamenye uburenganzira bwe ajya kwa inspecteur du travail. Abandi kuki batigeze bajyayo? N'ubumenyi buke se ku rwego bariho. Numva ngo iyo ugize ibibazo bijyanye ugiranye ibibazo n'umukoresha akagufatira umwanzuro utishimiye, uhamagara inspecteur du travail, hanyuma umugenzuzi w'umurimo raporo aguha. Either ushobora no kujya muri komisiyo y'umurimo, byanze raporo ya inspecteur du travail uyijyana mu rukiko ukabura uburenganzira bwawe. So niba abantu rero byarababayeho bagaceceka
ejo bundi bikagira gutya bigakubita noneho bose bakazamuka, harimo ikibazo. Umuntu warenganya agaceceka akazategereza okaziyo runaka, ni ukureba ngo twebwe iyo dusesengura imbarutso ni iyihe. Imbarutso ni iyihe ituma n'uwari waremeye kurengana amaze amezi angahe yaratangiye kurya pansiyo ye, uyu munsi avuga ngo nayigiyemo ku gahato. Imbarutso ni iyihe ituma umuntu wirukanwe uyu munsi aribwo avuga ati byagenze gutya na gutya nanjye nararenganye. Kuki batagana amategeko umugenzi w'umurimo nk'uko uyu nguyu uwiduhaye Celestine yabigenje? Uyu ni we muntu uzi uburenganzira bwe nk'umukozi, kandi urabona ko amata by'amavuta nubwo ikijyanye no kwiba amazi niba yarakibeshyewe, niba ari inzu zitarize, ariko ubwo ibyo baganiriye kwa inspecteur du travail, umwanzuro nuko yasubijwe mu kazi mu masaha urubanza rwabaga, niho ibaruwa imusubiza mu kazi yasohotse, kandi agatangira akazi ku itariki ya mbere y'ukwa 9. Hanze y'ibyo rero nibyo navuze mu kiganiro cy'ubushize, ikintu gishoboka cyane. So mugenzi wanjye nawe wari uri mu rukiko, mu kiganiro yakoze yavuze ati aba bantu bari gukurikiranwa nabashinyaguriye umurambo, kuko Wasac n'undi yari yarapfuye. Ibimenyetso birahari, niba bigezaho Minefuri ifata financier wo muri reg ngo jya muri Wasac uyizahure nkuko wazahuye reg, ibyo si Karegeyo bihimbye, byavugiwe mu rukiko. Kuba rero Wasac yari sanzwe yarazambye, na Omar yagiyeyo yarazambye, ariko byanze bikunze hari ibintu, hari uruntu. Ni iki gitumye abangaba ari bo bagera kuri uru rwego rwo kugira ngo bafungwe? Imbarutso ni iyihe ituma umuntu maze umwaka muri pansiyo avuga ngo nayigiyemo ku gahato? Ni iki ibyo byose abantu nibo bagomba gucurugutura ubwonko bakibaza ngo byatewe n'iki. Ariko Wasac ni ikigo kinini cyavuzweho byinshi kuva kera, aho amatiyo arambitse adakora, aho ibigega bitarimo amazi, aho ubura amazi, aho amapompa ahagarara, ni byinshi. Ndabibutsa ko Professor Munyaneza Omar mbere yuko avanwa mu nshingano, twari twamwereje umunyamakuru amuha interview ewana yerekana karitsiye ku yindi muri Kigali zidafite amazi, ariko tukamubaza ngo kuzizi umuti nuwuye, mu gihe gishaka umuti nawe baba bamukoreye umuti. So ikindi rero nuko impamvu ndavuga ngo Wasac ni ikigo kinini, gifite abakozi, gifite abafatanyabikorwa, gifite abagikuriye. Abafatanyabikorwa ni amakampani apiga nayo, abagikuriye ni Minefura na Minekofine, hanyuma kikagira abafatanyabikorwa ni abapiga nayo masoko, kikagira abakiriya, natwe ntabwo turi shyashya. Ibyo byose abiba amazi, abagira konteri zirenze imwe, izizwi n'izitazwi, ibyo byose. Ngewe nigeze kujya mu nama ya revision budgetaire Musanze ndi muri Karado, nsanga muri planification za Wasac n'igihombo bagipanzemo. Ni mwibaze, abantu twari kumwe barabyibuka, ari vice mayor wa Gatsibo Jean Leonard, twari kumwe, baturibaza ngo ni gute ikigo gipanga igihombo. Ibyo ni kera mbere ya corona, ikigo gipanga igihombo gute? Ariko bakavuga ngo kwa kundi amazi apfa ubusa ntibayakontorora, atishyurwa ntibayakontorora, ayibwa ntibayakontorora. So nuvuga ngo wa mugani wa Joseph nugushinyagurira umurambo, ikigo ni nkaho kiri kumanegeka, gisa naho cyari kiri kumanegeka. Ariko kuba kumanegeka kwacyo suko kigoye, ahubwo kibamo amafaranga menshi. Amafaranga menshi rero burya aho inzovu zirwaniye inshishi zirahangirikira. So nukuvuga ngo bishobora kuva either mu itangwa ry'amasoko, abatishimiye isoko uko ryatanzwe, cyangwa se abarishakaga ntibaribone. Ni urugero. Hashobora no kuvamo nubwo nayo manyanga, kuko bafite n'abakozi benshi babandi bitwa ngo bahigi bakorera hanze, yamenya ko runaka ari kubaka inzu agashaka kujya kumuhuza ngo azamukorere, azamuha akazi ka tekinike. Ibyo navuze ubushize mwarabyumvise, kesi za Kamonyi, nirinze kuvuga amazina ariko ndayazi. So bivuze ngo aba bantu ikiri kuvugirwa mu rukiko n'ikiri mu mpapuro sicyo gishobora kuba atari cyo réel bazira, atari yo mbarutso. Kuko ntago numva umuntu, aba bantu bose ntago batumanyeho, ni bari banaziranye, bari baziranye mu kazi, ariko ntawagiriyeho ikibazo rimwe n'undi.
aho kugira ngo kamwe kazamuke. Icya kabiri, aba bagiye mu myanya mu buryo bunyuranyije n'amategeko ko bakirimo, niba baragiye mu buryo bunyuranyije n'amategeko kuki batayikurwamo? Kuko ntabwo wajya mu kazi mu buryo bunyuranyije n'amategeko ngo wakaguhaye ari ubibazwa nawe uhita ugenda, niba nta piganwa wakoze ukabanza ukarikora. Aba ba 22 abanyeshuri ba kaminuza ko bari mu myanya. So urumva rero iyo usomye ugatera imetero, wumva ko hari ikindi kintu badukinze. Hari ikindi kintu badukinze kitavugwa cyangwa se kidafite itegeko rya kidefanda, ariko pratiquement vraiment nkurikije nzababwira uko buri kimwe yagiye yisobanura. Uhita wumva ko byose uko yabisobanuraga ugenda wumvamo amakosa ari nkaho amakosa y'imiyoborere, amakosa les fautes administratives, kandi nazo ziri collective, kuko ahantu hose wagenda gusanga yarafataga umwanzuro, yagishije inama cyangwa byavuye ahandi, none niwe uhari wenyine na bagenzi be. So ni ikintu tugomba kubanza tugatekereza, tukareba tukamenya ngo ni iki kindi kibiri inyuma gishobora kumenyekana cyangwa ntikimenyekane. Nta nubwo ari ngombwa, nanjye ntabwo ari byo nshinzwe, ariko byanze bikunze ntabwo wambwira ngo abantu abakozi bane bagiye muri pension ngo bangahe binjiye mu kazi, ibintu byose bigaragara, none ngo habe hakurikiranwa abantu 2 cyangwa 3 4 5, abo byagiye bica mu ntoki, ababigize amaraporo tusa. Ibyo nibyo tuzajyamo muri detail mu kiganiro cy'ubutaha muri part 3. Mwihangane simbicishije amatsiko, nubwo mbabwira ngo iyo part 3 izaboneka ejo kuwa 4, ntago mbizi neza, mfite akazi nimugoroba. Kuwa 5 mfite ubukwe bwa mugenzi wacu dukorana, mukobwa wacu, kuwa 6. Ariko byanze bikunze bizagera iyi weekend izajya kugera iminota 45 ntago nzayibura kugira ngo none nge mu imizi y'ibyabereye mu rukiko, akantu ku kandi, ku kibazo runaka yasubije gutya, ku kibazo runaka yasubije gutya, n'amazina arimo, kandi abo nzavuga nuko byavugiwe mu ruhame. Mwakoze cyane.